Ndabivuze, ntafise pasiporo yanjye sinjabuka. Ubundi ntibashobora kunyemerera. Yo, gamba otya muyaye? Ndi bulungi. Pasiporo reka nyuma y'isaha imwe ndagaruka. Ii, ndi mu kujya. Sawa sawa, reka nze. Shefe, Karama afande. Anyereka ibyangombwa byanyu. Biri hano afande. Shefu, ni ukuri mumufate. Ni umugizi wa nabi uyu wo muri ni uwa Seruganda kandi akorera na ba baroberi. Mbese? Ni ukuri, namwumvise yamye abivuga kuri telefone na bene wabo, ntumbaze Shofe, rwa rurimi rwabo. Shofe, sohoka mu modoka, sohoka mu modoka. Sohoka, upfukame, pfukama, pfukama. Amaboko inyuma, amaboko inyuma ku mutwe. Afande, ngiye Niko. Abo bagizi ba nabi muri kuvugana n'abahe? Hmm? Afande, ntabwo turi kuvugana, ngiye Kandi banyibye pasiporo. Niba uri umushoferi, wanyereka ibyangombwa byawe? Afande, byose ndabifitemo hano afande, nuko kwimana ngiye ndi umushoferi. Iyi ni ikarita yawe koko? Ndi kuyibona, ndimo ikarita yawe. Afande. Ndakubaza, abo bantu muri kuvugana ibiki, abo bagizi ba nabi? Afande, ndi kuvugana n'umushoferi mugenzi wanjye, niwe amayamagara ari kumbwira ko aturaguye pasiporo yo mu rusange muri gare, sinzi pasiporo yandi batoye. Shefu, nataye pasiporo jewe nayibuze, hanyuma numva ariko arabivuga muri rwa rurimi rwabo. Niko, uri kumushinja utigeze wumva ibyo bari kuvugana? Nibajije ko yayitwaye nyene. Haguruka wigende, haguruka wigende. Merci afande, merci. Urafata umuntu ukamushinja amakosa, urumva ibibazo wari ujya kumushyiramo? Shefu, munsabire nsubize muri gare, n'ukuri nje gutwara iyo pasiporo yanjye. Mwumvise ibyo bavuganye? Ugiye kumuhora gusa kuko mutavuga ururimi rumwe, umuhora aho akomoka. Shofe, n'ukuri mfasha.